kigiye none nago bakita abantu. Uko sinamuntu urubamora. Na nagira nkingurire turabona. Ariko singiye baguriye ibipangu byabo basigaye bafungaho ku buryo umuntu akomanga ukagira serivisi umuntu aje kwaka nago yayihabwa cyangwa nago yikwiriye. Ese ko numva uri gukomanga inzu nk'aha ngaha ari iwawe aha niwawe ushaka iki ntabwo ari kwagiye niho haza kuba ari kwanjye ntagomba nkomanza uza amasaha amaze hano oke ntacyo bitwaye vuga ibyo uvuga mvomvwa ibyo mvomvwa vuba undeke njye kwiryamira nizi ibyo mu magambo rero nshaka n'ibyo cyane ndashaka icumbi hano icumbi nk'umushyitsi umuboyi cyangwa se nk'umuzamu ni ibiki ushaka muri ibyo ngibyo shuhu ibyo byiza kurusha ibindi nabikora byose shawa mwana wabyishe pe muri ibyo byose ntana kimwe nkeneye ariko mubere injije ubusure mu gikoni ubu uri kwaza ibyo macyaho uri guteka utuntu twutunye mu dufurito aho ngaho ngaho wowe wasangiza kureba abantu bakomaza nanjye ngasigara nita ku byo mu gikoni urabyumva ute izo ni inshingano z'umugabo wanjye we yaba yarahari niyo yaba akwiye kuza kugukingurira ngaho ubundi njyewe ntabwo ibyo mbishinzwe madana kubeshya muri ibyo byose nshaka icumbi urarima cyane ntabwo urima shawa mwana we nta muntu ujya n'imicumbi pe ariko kubera ukuntu waje usakuriza wowe ntaryo naguha sukabona umuburi imigisha kandi nimwebwe mu byitero watuje kwa micumbi nk'ubu mu gikapu cyanjye uzimetsemo ibiki uzi naba nkubuza niki wahise tukabiganira mu mbere wambaye icumbi ubundi nkajya nkakubwira ikintu mfite muri iki gikapu mva mwana nakubwira ngo nta cumbi ndi buguhereze iryo cumbi ry'agahato rero hari ahe ndumva ibintu ndikukubwira utari kubyumva neza buri bintu byo kuvugana n'abagore nayo nihaye ni ibiki umugara bose urwaza ariwe tubidiringa neza nakabyanze pe reka muguhamagarira gusa nkubwire ko bose w'urugo ntabwo yakunda umugabo wungana nkawe nugira amahirwe urahava atagukubise ibikoni ibikoni si iki wagenda umuhamagare gusumva surwa waba tumva ko ibibazo byagora abantu b'abagabo rwose n'umugabo yaguha icumbi uwo mubosi yaba ari bwoko ntagira aza rwose nta bubosi bwabo muri matame nta bubosi bwabo ni mani kwawe sha bubosi nyine kuko ntabwo nyine twari twabibwirije nyine umenye ikibazo cyo mfite nyine urebe ukuntu wamfasha mva mwana nagiye mfasha abantu benshi bafite ibibazo binatandukanye birenze n'ibyo ngibyo byawe ariko iyo bagiye kuza kwanjye bagabanya amashagaga bakumva icyo mbabwira nyine ibyo uri kumbwira ndabyumva ariko muri abo bazana amashagaga ntabwo ngendimo usibye nyine ko umugore wawe afite akabazo porobureme nyine mu mutwe utajya yumva nyine abantu bafite ibibazo kugira ngo abe yabifasha niyo mpamvu nagutumijeho nyine kujya tubiganireho wowe usuvugishije uko wa mwana we kandi ukumva ibintu byawe byose biri mu kirere ubundi bwite ufite ikihe kibazo ngo ntigufashe mva mugabo we nizimbye mu magambo ngende gushaka icumbi hano kwawe kandi ndabizi neza urarimba mva mwana nakaguhaye icumbi pe ariko amagambo yawe azakubuza nijoro kumvikane nawe nakuntu amagambo yanjye yambuza ijoro nimba nagize nk'akabazo nyine nk'umuntu w'umugabo mugenzi wanjye nawe wabyumva pe nimba nabuze agacumbi nyine kubera ibibazo kereke twari porobureme nyine iyi si igihe ituma duhura nabyo umuntu w'umugabo noneho wifashije ufite n'ubwo n'ikizu kinini kigera iriya kimeze nka menshoni nyine njya mbyumva mu ndimi z'amahanga ngo ntibabyita za menshoni mva mwana we rero ntakubeshye njye nubatsinze mboye madamu wanjye banakajya akunda umuntu w'umugabo bushomoka buriya kwanza kikubona witaje kuvuga amagambo nk'ayica ahandi kiri ku muhanda kirimo kidodo madamu wanjye twatse wowe bitewe n'ukuntu uri kuvuga ndikumva nta kibazo dufitanye pe kuko uri nk'umugabo mugenzi wanjye nyine ikibazo ndimo wacyumva ariko nyine madamu wawe ufite ukuntu wamwumvisha nyine nk'umugabo wo mu rugo nyine wowe kuri uyu muryango ntabwo yagutegeka mu nzu wavunikiye nyine ukayubaka umubwire ko icumbi natayemo nyine uri umukimbizi akajya kwa nyina akajya kuba yitekerezaho nakabyumvise pe ariko ugomba kubanza kumbwira porofile yawe ukabanza ukambwira uwo uri we nimba ufite sheri niba ufite umugore yakujugunye nabyo ukanzwe n'inzu abantu kuko ntabwo twaba ntabwo babiri mu rugo rumwe umugabo nkankarigiye mu mwari mbese mukashaka abagore ku ruhande nabyo mpanze mbisobanukire uko n'inzu ni mu rugo rwawe njye ndi ingaragu rwose ndi ingaragu y'umusore nyine nubwo nashobewe nyine nkabura ubuzima nyine bukanshaga agenda umusore nzi gukora imirimo yose yo mu rugo yaba ubuzamu yaba koza ibyombo yaba gukoropa yaba wana gucana televiziyo nkayo gucana heza nkagomba gufatira telekomande nkajya nkwindurira amasheni vuga amagambo makeya mu rugo rwanjye uzi ko harimo televiziyo wahinduraho amasheni ibaye itarimo waba ushinzwe iki ibaye itarimo waba ushinzwe iki nimba utari hariya nubwo nakabakaba kukwiriye ziriya itene ziranga 700 zimanitse hariya zaba ari iziki ntabwo nzicuruza se zicuruza si wacuruza itene ukazimanika ugashyiraho n'imigozi abantu bose turabazi bakuba mushaka kudutuburira umva mwana we rero ugomba kubanza ukambwira nimba ari ikibazo cy'umuceri urya cyangwa inusu kugira ngo madamu wanjye mubwire ibyo ateka n'ibyo ari bwongerewe ubundi ujya ibingana gute erega njye
Ngo umugabo wawe kwisaga batatu bose bihuje basaba imbabazi. Nanze kano kagabo kamwe noneho. Ariko ndumva ngo nyiratebe ngo nimba ari na mabwa sindi ngo nokuru garurwa. Nanditse ngigerera nimba 1000 mwari inyimwe. Inyenda ziri bugwe ibiti byose biranyerera. Uyu mwana na mwaye imbabazi kuva kare aho yakomanga nka mwihore. Ubundi aho yakomanze hano.
bakubita inshinga eshanu nkubita ibiki wanditse urijya mwigendera ko icumbi ryanyu mwarimye maze ibyo byo muzabyogereza n'umuntu uzajya kubakingurira mwajya ku kazi muzamwishakira ajya mu nda kanigenda shari uzi n'ikindi kavuze ngo hano ngo muri uru rugo ngo uri inganzwa inganzwa na bene wanyu ngende inganzwa batahuye twabihindura ngeze mbivuga ngiye ku kazi ntafoto ntakere ngaza na video zana video ngere ngo uru ya rugabo rwawe ngo rufite nk'inzobe ngirenze cyane ngo wagira ngo ni yakaga koko menya mukitwa ngwiki e baba we yanutse mbese arantukoza ariko kugurukabasha yakomeje nyine nuko ariko none sanga pfuka myundo ari murazi cyo nyine yambiye yarari kuzira amafuti yire yavuze ngo ukamesha zo mugore nakaje wajye mu pfuka mesha niwe wipfukamisha urumva napfuka mesha mabusha sheri mfuka mesha zo mugore kandi kandi paro wowe sheri wipfuka mesha sheri yakomeje none ara niko ni wanze kumpfuka nani wapfukamiye umwana nkuru nguyu utagira na harara sheri yakomeje nuko aravuga ngo ngwe gukira kigabo cyawe ngo kibyubije ngo kigitatekereza baba we ari mana bivuga umva nkumbwire ngo kiravuze ngo ngo ndigi ndasanga ngo wapfukamye ngo kundwa nyimye ngicumi ngo kuva kare yaje arabaza rayo yana kumwaje yana mwaje ama mwire kuno wanze kumpfukamira ugapfukamira kano kana kangana gutya ko kandi yavuze ngo niwe wavuze ngo nipfukame ngo nirapfukame ngo uranye herezi wacu nokuntu nakuguriye namafanta nka kwa namafiti ngupfuka mukanga none murapfukama imbere akabwa nka kangaka ngo ngubwe ndi kwa akabwa ubundi bitubyawe wowe Ndaje simukinje igiza mfukamera. Ubwo ko numva ngo urwaye amafomi ya plati ituma umuntu atareba neza. Eh. Ari ndagufuka. Ni ko umugore wa yambwiye. Ruka madamu wanjye yavuze. Ngwe bandaje ngwe bandaje we. Bega kana kamishira na we. Yewe ndi kiza kukubwira akantu. Mata neza zo mwemere ko mwari mushaka kuzamukana. Nta kwa kubita tanzi fere mwese mukajana. Eh tujyane reka tujyane rwose ni tujyane. Vakana wajyana mugore wanjye se hari mugore wanjye azabe. Aniso. ubona mwana nkuri munje nakaje ncika mada so bize se uyu ngunje kuzagenda ndamushyire mu nzu nzamuhana kibyeyi gake gake nasubira ku murongo muri uza ta urinda kumushyira mu nzu sakubera iki adukonsoma anana rya kuno mwana narya cyane yamenga rya ibiro bitanu ngo yarya biceye ngo yarya bine bose nimuki bazari imikeri ngenza yarya madegede n'ubigire y'ikibazo